nuko dore ko basigaye bagenda dore ese no no abana basigaye bambara udupatara tumeze nk'agahuzu k'umwivuri urandebera nawe nkazirayi naza buroni dore amasande niko zira iyo ni ipataro cyangwa ni umupira washizemo amaguru dore barakoze babaye basore cyane datawe mushenge ndu muntu se dore ngo nyego senge yabaye kibore nawe ntake muri aho dai ngamushane umeze muti ni sawa aha niho waje ku ikanisa oyaye ntiyogenda gatambonye ziraya hora kunje ntoki ninka kurya kwizuru urya kabwa ntaza shuka yuka mwana wimurenge utwigisha iby'imurenge kuko turi manga hatoto tibagirwa iby'imurenge kanyamukwe ngo wimurenge utwigisha iby'imurenge kuko turi manga hatoto tibagirwa iby'imurenge kanyamukwe ngo wimurenge utwigisha iby'imurenge kuko turi manga hatoto tibagirwa iby'imurenge Ina kinsha Niko zirayiwe amakuru datawe Ni meza naya yino mushe Ni imbeho yino ngungu kugusubira ariko kuvaga kera umwana wa mama zirayagiraga amagara make Oya amva amagara gayagiza kuragira ngo aya magara nari ndunzwe no kumwe aya magara kuragira ngo aya maranya meza abiri kumwe ino ntabiki haba kandi muhira zaranyazwe uzomwiki No no twaje nigiye kibicimbeho kiduheruka koga pi Ya, ayish. Nimukwinge. Nubuchafu. Ndimukuru wa. Ariko nari hagiye ejo bundi. Wari hagiye ejo bundi. Nokuri. Ngaho nyumvira. Bazenke iminsi. Ndimukwa ariko uyu amazu kwezi. Ndimugusunika. Ndimugusunika bari mukwihagira. Ndabona ko banteze pepu gimbeho. Oya, wari guteze. Nta pepu. Nta pepu. Shewe zani yuhagira nkisukira buri munsi. Nta pepu gimbeho. Shaje naya yanje. Njunga nushya oyaye uyu mwana ni kwa kandi babana bakuze none yakuranye nka yavutse sa nyina meze agira utugara duke ye duke kandi urebe nawe nkinka twari dufite no wiyo mukiraro ndi uhagire ngo utugara duke ye namangira gasesemi gusa gasesemi kari mukuzamuka gutya kinzara se cyangwa ko guhwera gutonga gusa Kuko tuyi arahwere. Uzamba zijya congwa izi za hano ntizikiwe babona ko ziza zimwe amaraso ari ipataro ni ndende ugomba kukagabanya kakagera ka hano abahungu sabana ko bahabasa nabavyawe nezeberi ko muratekereza ko ngiye imbere mu bantu ngiye kuja guhagarara ahubwo noneho bya ko birantera isoni ko ndasa gutambaye kugiye amaguru yose ari kumusuza kunda gira ngo mpishe tuno turundi ga mbe kudu oya ye kasa neza kaga isogese zidufate gutse akameso cyanikeza aho none niko bana bipasa kimezite mugire gatushe kumuta dore nkaziraye zira sinababwiye ngo nimwambare tugende urajana kamambiri mu guko tano kuri mushe ta makuru ya pasa kadufite no kuri nti tubiri mwibona sinababwiye ngo mwitegure tugende pasa kandi turimwe pi pasa kandi turafatwa ariko bana zano nengo Yesu yapfuye ngo sho yavutse bimaze kuturambira ego nta Yesu ntiyavutse tiyavutse ameza none kerapfuye umwana w'uruhinja ni ibyo kwezi kumwe ngo nazuba kandi pamdogo yamavyishimira ngo Yesu yapfuye ko muri shimira urufu ariko nitwega yacyunguye none abana mumeze mu shanga niwe wembaza yeye igute Yesu azafa buri munsi nyuma y'ameza ne yavutse cyangwa za Maria pushira abana bangahe numwe numwe wegina azapfuye umwaka ushize ntiharundi wapfuye oye Yesu nikineke none se ko ari kineke aba bantu bari gufana n'abana cyangwa mushe dusigaye dutungu twacunguwe kangahe sirimwe Yesu ahora ducyunguye mwabantu izi revision zo mu gucungura kureviza buri munsi muri mukujaho gira ute
twebwe twararije manda mano Yesu wapfu oya je mwigerera nyamanda mano na Yesu Yesu wapfuye niwe wenyine wavutse ni nawe wapfuye aradupfira kwa kandi arazuka ejo bundi mu kwezi gutaha aramazuka kandi none uriya wapfuye urapfuye mwaka ushize ninde niwe uwo noneho mureke mbabwire mwabana bari kumwica cyane noneho Yesu yapfuye rimwe azuka rimwe avuka rimwe ariko noneho ibi ni ukwibuka ni ukugenda twibuka ibyo Yesu yadukoreye ye ni nka kwa kundi ndi muri mukubona ino umwana akavuka yageza umwaka mu wundi za tariki yavutseho bagakora ngo iniverseri ye ni kibyo Nikibyo muranyumvishije. Yo bari ari anniversaire. Ikibazo nuko ari mu gupfa. None muri anniversaire ko hakora aba makeke, hakabaho ibituri, bakabaga no guhimbaza Imana tugasha. Ibyo kuza kuririmba kuri anniversaire zaje cyane. Oya ye turahimbaza Imana tubage nicyo kimasa tukimire. Ahubwo mushe. Nimba kivuga neza. Aho kuba aho kubaga iho turagenda. Abana ko bazanya mbere. Ese mwacyindanye nabaga icagiri arugura babembe n'abapfurero. Usigaranye mwebwe ko murugo. Ukwayo namego. Nimba babaze turaje. Kibyo mwari mubajije. Kibyo mwari mubajije. Basaka sharaho tutoyikorera. Ibyo mwari mubajije. Tusokana tukaja guswiminga. Ara hepfo bari mu guswiminga. Tukaja kugwa mu. Mataka yuru wa mama. Ngari mukubira batezera. Guswiminga. Iryo ni swiminga nyabake. Koga mu mazi. Koga. Kwiziza pasaka mu mazi. Sama zari mwari. Oya ye. Iyo bari mu kuyashusha. Hari bari mu gushiramwo akaba kazu yaza. Aho. Noneho wihagiranye n'ukumva n'amazi. Noneho hariyo natwaje nabonye. Muri baruba. Mushije mpapa. Muri baruba. Noneho ni mushije gutema imitwe yabino. Muri baruba. Kubera ko mpamvu. Noneho kutagiye kwinjira. Narinje. Narinje kureba nyogosenge duhuriya. Kunanje. Kugana mawiri matatu mugani wabiri. Kandi nari mubwiye ati namwe muri inyuma turajyana. Eh twebwe twatujana. Uturamukirize pasteur. Twebwe nti twosenga no mwashi. Kubera iki mutose? Ngo tuzose. Tuzo wa munsi wa. Dore wa mujogi wa pasaka ina kija. Eh mujogi. Nabonye mujogi wa pasaka kera. Oya, yini pasaka? Yini yo pasaka mbonye nzima. Yini pasaka? Pasaka ntimuza mwibukize muhira. Habaga hari umujogi. Neza. Byanarimbikagwa cyane. Bigori byeze. Akaba ni bigori. Eh byabaga byeze. Yatanga ufake. Bunyine bari mwihekenye. Ni muhira yageze afa. Umva. Ese wowe wabagaye? Nimugende. Nimugende muwe mugiye muvanga ngende nimuwe mugiye muva kwatugenda ariko uja gusenga uko guhuye natanga turaje ayiwe ahubwo nahaguruke naye natwe ariko uvuga udako yezi kanisuro rasane oya nyine unyine ninje ugiye guhagarikira ese waje gukomera no gutemwikanisa ko wavuye iwacu baragutenze Oya yino naje kugira byara nimugende muvanga aha mugende Oya iyo tama abana azogukoraho eh abana bazokora ku muntu Oya ni cyagihe bari barantenze nyina kuragira se ngo baranabeshe cyagihe ubombokesha wa mwana kwa bicukuri eh ni cyagihe barantenze ariko sinana mu ese ni cyo wagize ngo ni naco banjijije n'ororoso yobyukaga kwahuye n'abana mu nzira bamushurinda babwira ati nimugende nimujane bamavuga ati mataka yuru yarahari baratenga ibi bano bana bavuze none nibyo gana kubwiye ati bari mu gupfa gutora ngo kubera ko inagutomera yohereje agafaranga oye mbonye kugira umeza tubonye ko mbuze ibyo mvuga wa mushushirwa urumva ziraje wa ushushiwe imbere ya yangishije ziraje ibintu abajije ate se ni muhira yarapfaga aho se wa muganina kinja yewe aho rapfa yapfuye ri yeri muyu ni umuhango mwana wa mama wese ni umuhango uyu ni umuhango wo kumwibuka turi mu kwibuka abantu sinkanatswe Yesu waducunguye bakavuga ngo twibuke ariko nyine iyo iyo bigeze kuri pasaka tuza tuvuga ngo ya ino yaraya uwe kurebeje bazo bwiriza bakarimba ngo uyu mwana w'uruhinja ninde wa ngo wasu wabyawe n'umugore wabyawe n'umugore tubonye zira yarabimbajije na Oya yembonye kume usheshe umeza ibyimpamo ndavuga taho uyu mwana wa mama usheshe umeza imbere y'abana urahagarara imbere y'amakutano ba n'icyuvuga noneho bazuza badusobanurira se wowe wemeye uruki mataka yuko nari guhakana ngahakanira abantu bangiriye icyizere bakambwira ngo mpagare nje dahagarikira sinigisha njewe no guhagarikira no gusoma igitabo tukandi tugasenga sara ya bwana abantu bakiyegerezwa makorara karidi oya ye noneho uzi kintu ukora bari umugabo wigeze guhagarikira noneho ngo arabireba abonagiye kugira ibitotsi
arabo gati noneho reka nama mbaheza gufuririza ibi bintu kugira ngo nzoza mpaguruka ati niyegereje runaka ati mpaguruke ngikorari niririmbe nimpaguruke nguyu nasenge yamavuga ati inakinca sarasenga narangiza gusenga ikorari ya mbere iraririmbi ya kabiri iririmbi ya gatatu iririmbi ya mbere indirimbo zitatu ya kabiri zibiri ya gatatu imwe abayumbi bisirimba bibiri nibarangiza runaka senge umuvuga butumwa bwirize ngo arangize yama ryama araryamabararirimbye ikorari ya kabiri ngo yitse abantu bakomye amashi abarabadutse ati umuvuga butumwa arakoze atumuvuga butumwa arakoze baramubwira ati niko ari maze naje ni nkuko nawe ni nkuko ariko nyine noneho ariko noneho ibi bintu umwana wa noneho reka nkubwire kurya baza bacye umugani ngo umusaraba utabashije ntuzushembere ingata kuriya nubwo baza bacye umugani ngo guhakana bibera umusazi ukare kugahakana ukwije gusebera imbere yawe ugira sinose guhagarikira ajwe ari ya magambo mbuze ndahagarikira amagambo guzu bimpyo ariko wagera hari imbere ndamubwira icyo ndabashira ku musitari ndabashira ku musitari ndahagarikira ndagutegeye bize kwicwa no nangega ndagiye bize kwicwa nuwigisha ariko nje guhagarikira ese umwigisha ninde ni Zakariya aro Zakariya uraza kumubona no mugabo batubiye ngo uyo hakurya aho ariko nawe ari mu kubi ibyimpa ari mu kwama bigira atya akabigira atya akabigira atya awa oya noneho nanje reka ngende oya reka ngereyo reka ngereyo duhuriye muri ayo makutano reka ngereyo nanje ndebega yuko bateguye ga izo ntebe zikanisa ndebe ko bazigize neza kwakwanyaga nahozega mu buhudumu wahoze mu buhudumu ubundi nibwo bwawe ntibakaza bakurenganya noneho wabaza bagushiririya mu idepo wari uzi kugaburira abantu inyama bagakwirwa kandi bakarya nari umuhudumu nuko wa mugabo yavuze ngo yavuye inajiyo hakurya mu bazungu ngo agira yaravuga ngo yaraharutse ibintu bine ngo yaraharutse ngo manurera ngo yaraharutse umuceri era hararutse barata ngo era nararutse abahudumu kandi nibona rindimo suko yari abahararutse uru oya yari ko ryogora ariko nyine ryogorera ka indirimbo yari igezweho ahaci yakayumva yitwa ngo yanyura hana kumva ngo mana urira yashira ku radio ngo mana urira uriya mugabo biro ishaka nko kumuva kunzo ngo yari yaranasomye kandi atarageze no kumva oya yari yarasomye ngo umugore yarambwiye ati icyarahurye hati njewe ndya yicara hurye hati sindya waciye hati naciye kwitere hati nciye kwitere noneho ngo umugore aramubwira ati ngaho ganyuzaga umuswage mu menyo ufite isombe ryinshi mu menyo atuzi ryuzuye mu nda uko ringana tukurabona akababi kari aha ati mu nda uzi uko ringana nimbaga naho yari kuhava yari yarasomye cyane none ga mwana wama ngaho oya ngaho batambaga ibo kera yatangiye ntuhaye umva hano inyuma batangiye uku kera aragafite nuko bagica baza bagakoresha ukagira ngo none baragatoye harya reka nanje nzamuke inakinca